Mana yose pe dore yose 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 Yesu mwana Rasa yose Yose iraza kwa kirashira shira Yewe Bakaze bakati mondo gakochiri bo puliza ro gakapuzira hirya bakaze Kuya kare mu ramashanyarazi uramana kugera no hasi uramanuka bigera no hasi kuri nuzo Bakufano bakupira Bwana mu ramashanyarazi Nubundi niba kupira komeza kwa gakora ubundi singa zamaze kufaka bura byamaze kurangira Nuko uzimya gusa Yafashe no hi Abashe giye gufata no hi jenye Yes Kristo ha Barahira monyine ni badasohoka. Mana nyagase. Aba ni bamwe mu baturage babonye inkongi yibasira inzu isanzwe ikorerwamo na polisi ishami rishinzwe umutekano mu muhanda. Ngaho iyi inkongi yatangiye ku isa 8 n'iminota 25 z'amanywa kuri iki cyumweru. Ni mu gihe abaturage bari barimo kwizihiza ibirori bya Noheli bagatungurwa no kubona iyi nzu ibanza gututumba umwotsi mwinshi mu gisata cyo hejuru ngo ubundi mu minota mike bakabona n'inkongi itangiye kuyibasira. Ubwo twahageraga twasanze umutekano wakajijwe polisi ishami rishinzwe guhosha inkongi ryamaze kuhagera ariko abaturage bashimangira ko polisi yaje gutabara ikerewe bose bazanye ibikoresho bakazimya manzi bazimya batinze inkongi yatangiye nko mu masaha gutyo n'igice mwabibonye mutese twewe nyine ukuntu twayibonye twari turi hano urafrasheri tubona muro gutyo rimo ragenda umwotsi nyine urimo urazamuka hejuru noneho nyuma nibwo twaje kubona n'umuriro tubona atangiye gushya ariko umutekano cyaba cyateye inkongi se ikintu wenda ko twayibonye twebwe twabonaga wenda ari nk'amashanyarazi wenda ari nka station yabayemo bakaba barabyestaye nabi wenda ko niyi nzu yari nakuze ikaba ari station yari yakuze nyine wenda ari ibintu byari bishaje ariko bahise batabarira igihe hashijemo akanya katari gatoya nanone kuko urabona n'ibirahure byahise bimeneka bari batinze biragoye kubona umuturage wavugana nawe bitewe n'uko umutekano wakajijwe abaturiye hafi yahakorera polisi bose bahejejwe mu ngo zabo Polisi ishami rishinzwe guhosha inkongi barimo guca hirya no hino ariko bazibiranya amazi muri iyi nyubako kugira ngo babashe guhosha iyi nkongi. Amakuru y'iyi nkongi yongeye gushimangirwa n'umuvugizi wa polisi CP John Bosco Kabera avuga ko ari icyumba kimwe kibasiwe n'iyi nkongi ngo kandi iki cyumba nacyo kikaba nta kintu cyari kibitswemo ngaho na kino cyumba kitari gisanzwe gikoreshwa ishami rishinzwe kuzimya inkongi n'ubutabazi rirazimye hari icyumba kimwe kiriya nzu nta bantu bakibagamo nta muntu wakomeretse nta kibazo kindi cyabaye uretse ko iyo nkongi nyine urujyana ngo turi uko byayiteye mwaba mwabashije kumenya icyaba cyateye iyi nkongi oya ibintu by'inkongi ntabwo uhita ubimenyeraho hari uko iba yabatewe na sirikwi yabatewe n'ikindi kibazo kuko n'icyo cyumba nta bantu bakibagamo rero urumva ni ukubanza kwitana umuntu kera icyayiteye bivuze ngo nta n'ikintu kigeze cyangirikira muri iyi nkongi icyo cyumba nibwo kitakoreshwa nta bantu barimo ntaki bajimije ubwo ni makuru haramutse hari ikindi kimenyekana twayaba ubwo twakubukaga ha polisi yari igikomeje kwesitara imashini zayo kabuhariwe mu guhosha inkongi kugira ngo harebwe nimba iminara yesitaye hejuru y'iyi nzu yaba yangijwe n'iyi nkongi Amakuru mashya turaza kumenya kuri iyi nkongi ndetse hakaba hamenyekanye n'icyaba cyagiteye tukaba tuzayigarukaho mu makuru ya cata umuhanda uva Nyabugogo uzamuka mu mujyi uca kwa Kabuga wahise ufungwa ubwo hahoshwaga iyi nkongi n'umanuka uva mu mujyi nawe urafungwa aho iyi mihanda yaje kongera kuba nyabagendwa nyuma y'iminota 47 BTN TV mu murenge wa Muhima mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Pape rero aha ngaha ntabwo umuzi Santinik umunyonzi mukubitana nawe mu mujyi Santinik ntayizi
akaba yiriye hagati mu binyabiziga imodoka zahagarara kuri feruje akabanyuza haragiye ubwo izituruka zikaba zamugonga muri feruje baza matara isa moyi akaba ari mu muhanda nyuma ya saa 12 aziko nta matara afite abo bantu nubwo bapfuye ejo bundi Amagara asaga 190 niyo yafashwe mu gihe kitarenze icyumweru kimwe aho yafashwe na polisi ishami rishinzwe umutekano mu muhanda aya magare ifatwa ryayo na makosa atandukanye harimo abanyonzi bakora aka kazi batafite umwambaro w'akazi abica amategeko nkana harimo guhagarara muri zebra crossing amatara ndanga byerekezo ndetse n'ibindi mu nama bagiranye na polisi kuri uyu wa gatanu bamwe mu batwara abagenzi ku magare bibukijwe ko bagomba kubahiriza amategeko y'umuhanda ku bintu byerekeye ubuzima bwanyu n'umutekano mu muhanda n'uw'abanyarwanda mu rusange baba ari abagenzi amaguru ari abatwara ibinyabiziga ntabwo polisi izabyihanganira iyo mikorere buriya iyo muzamuka ku hano za ntuza za shoronyi na za buranga na hano mu gihugu hose niyo mpamvu navuga ngo ubutumwa mu butange bugere kure mufashe kuri ariya makamyo mwamuzi ko ari ibintu nyine biraho byoroshye ari ibintu byiza cyane ariko twe turabizi ingaruka kana murazizi ntimuzizi niba unyonga rero nyonga igare ariko winyonga igare ngo utware n'ikamyo wifashe inyuma igihugu kibakeneye muri bazima nabyumvise polisi ikeneye kwabona hano umuhanda mugenda umuhanda neza muri bazima imiryango yanyu ikeneye kwabona muri muhanda mugenda mukora mwitunga muri bazima siko bimeze abantu bamenyere yuko aho utareba polisi ugomba gukora ibyo wishakiye kuri feruje nta polisi hari ngenda ziviyoye ku mirongo yateganye kwambukiramo abanyamaguru nta polisi hari reka ngiye nkandagira uno muntu cyangwa mbisikane nawe polisi nayo mbona reka mfatire uko nishakiye nta polisi mbona reka mfate kwikamyo nta polisi mbona reka nyire muri sansi nika na polisi mbona reka nyire ku murongo urombereje nyire ku zindi modoka kabone niyo hambukira abantu ninde wabibabwiye yuko ibyo tutabibona ku ruhande rwabo nabo bagaragaza impungenge baterwa n'abasekirite bashinzwe kureba umutekano wabo karizo nyirabayazana wo kubakoresha amakosa atuma nabo ubwabo bakora impanuka ndetse bakimwe akatakariza ubuzima koperative ya Kinyoni nubwo ngo mu basekirite babo bafite amafaranga abantu batuma bakagenda bakavuga ati ayo mafaranga ari mugomba kugira icyo kibazo niyo mpamvu ntara muri feruje rwose tugenda tukaviyora ko tuba tuvuga ati mu basekirite bafite amafaranga abantu ikibazo cy'abasekirite twacyumvise ntabwo twabyubahiriza rwose ahubwo ibintu by'abasekirite mubanze mubyige babyigeho babiramo ntabwo muzubahiriza amategeko ibintu byo mu maferuje abasekirite babo baraza bakadufata kubera ko bafite amafaranga batumwe yo kujya kuvesa kuri koperative so uzavira feruje buri gihe cyari cyose yakira abasekirite mu gihe abasekirite baza bakadufata iyo duparitse muri feruje icyakorwa kugira ngo amakosa atuma amagare yacu ahora afatwa ni ukuba abanyonzi twese twakurikiza amabwiriza cyangwa se impanuro duhabwa na polisi ishami ryo mu muhanda kugira ngo ibibazo byose duteza mu muhanda bibe byakemuka ese ku mikorere y'aba basekirite batungwa agatoki mu gutuma abantu banyonzi basa nk'abahahamutse binatuma bica amategeko nkana byaba bigiye gukorwa iki uyu ni umwe mu bayobozi b'amakoperative y'amagare waganiriye natwe ahagira ati banyita dukundane Jovite nk'abamuhagarariye koperative ya Kanyinya birababaje dukoreshwa inama iminsi itandukanye si ubwa mbere tuje aha ngaha batubwira abanyonzi bananiranye gufata ku modokari kuviyora amaferuje ariko nkanjye nk'umuyobozi icyo ngiye gukora ntabwo navuga ngo abanyamuryango barananiranye ngo turekere kwigisha ni uguhozaho ni ukugenda tugakangurira abanyamuryango umunsi ku wundi nk'uko natwe tuba twabibwiwe n'inzego z'umutekano tugahozaho ijisho kurindi abasekirite bagiye guhabwa amahugurwa ku buryo bagomba kubahiriza ibigendanye n'itegeko ryo mu muhanda umuvugizi wa polisi y'u Rwanda CP John Bosco Kabera wari witabiriye inama abasaba ko bakagombye kujya bakora akazi kabo ariko baganatakare nka kimwe mu byabasha kunoza imikorere yabo mu ijoro ryo kuwa 19 rishyira wa 20 z'uku kwezi mu masamwo ya ijoro hitabye imana abanyonzi batatu icyarimwe mu masamwo ya ijoro ibyo rero bisobanuye yuko icya mbere abanyonzi bahatakarije ubuzima ubwabo icya kabiri imiryango yabo bakoreraga izagira ibibazo birumvikana ko bari batunze imiryango yabo icya gatatu
umutekano w'umuhanda warahungabanye kubera yuko ibyo ntago bakora impanuka bonyine turabasaba rero yuko bakubariza amateka y'umuhanda ariko noneho nta nubwo ari nibyo gusa ariko none mbabwira ibindi bintu bikomeye cyane kandi aho babyivugiye abanyonzi aho bakorera hirya no hino iyo barengeje amasaha bari mu bantu tuzi ko batwara ibyo byabwenge ku magare ninjoro ibyo nibyaha bari mu bantu bajya bafatwamo abantu bashikuza abantu amatelefone ibyo nibyaha urumva rero akazi bakora karenze ubwo bunyonzi none bakijyana no muhindi mico mibi mu byukuri iganisha mu byaha cyangwa se yitwa ibyaha uko amategeko ateganya kubihana ubifatiwemo arabibazwa ikindi cyagaragaye nk'imbogamizi ni bamwe mu banyonzi bahawe izina ngo ry'amasongi batajya bambara amajire batubahiriza amategeko nkana ibyo bavuga ko ibi nabyo bigiye guhabwa umurongo amakuru baduhaye batubwiye yuko mu byukuri harimo n'abantu amatsinda mu byukuri atanazwe hari abantu bise isongi iryo zina naryumviye hano kandi bigaragara ko barimo koko yuvuze ibyo bakora yibakubwiye ibyo bakora ukabana n'imikorere n'imigenzereza mu muhanda bigaragara ko abantu barimo ariko hari n'ikindi kibazo batubwiye cy'abasekirite nacyo twumvikana yuko tugomba kuyikurikirana BTN TV mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valence Papi.